Baganizi bakora ku Isango Star. Njye nagira ngo wenda ngaruke ku muhanda wabashije kwipimisha covid ariko afite 5,000 adafite smartphone. Ese we hari uburyo runaka wenda muri guteganya bwo kuba wenda amafaranga yahereza nko kuri mobile money agashyirwa muri systeme, cyangwa se umuntu wenda watinze kuyabona ku munsi w'igitaramo akaba yayabonye wenda icyo kwipimisha cyo yaragikemuye, we haba amahirwe azahabwa yo kuba yakwitabira konseri bikagenda neza? Murakoze. Murakoze, nitwa Fidele Gatabazi, ndi umunyamakuru wa Radio Mucyo. Ikibazo nshaka kubaza ibi bitaramo mukora guhera 2013 kugeza uyu munsi, usibye inyungu yuko imitima y'abantu ihembuka, hari uburyo buri financier byagize umumaro ku baririmbyi bakora Radio Kigali, nk'amafaranga yaba yarinjiye cyangwa se ibikorwa runaka mwarakoze biteza imbere kwa Radio Kigali cyangwa se biteza imbere abanyarwanda muri rusange. Ikindi ni iki kwa Radio Kigali iteganya kuri young generation cyangwa se ko mwebwe murimo gusaza abana batoya ku buryo kuri Radio Kigali itazazima, hari nka junior mwaba murimo murategura? Murakoze. Murakoze, nitwa Arsene wa TSFM. Ikibazo kimwe n'ikibazo Kigali Arena, nabonye ko hari gahunda bafite muri iyi minsi yo kwakira ama event menshi. Nagira ngo wenda batubwire ama event ushobora gutegura ateganya azabera ahangaha, cyane cyane ajyanye n'imyidagaduro muri iki gihe cy'iminsi mikuru. Ikindi kibazo kuri Radio Kigali, ndatekereza mu myaka yashize byageze kuvuga ko bashobora gukora orchestre aho kumaze gucurangisha piano bakazana instrument nyine nyazo zigaragara. Bishobora kubabaza iki kintu kigeze. Murakoze. Murakoze, nitwa Ipantungutse nkorera Radio Rwanda. Ikibazo cyanjye cyenda kumera kicira muvandimwe, ariko hari ikintu ushaka kongeraho cyakijyanye n'icyo mukuramo muri ibi bitaramo, ariko noneho ndongera kandi kantu kajyanye umuririmbyi w'ikorari we n'iki yungukira kuba muri iyi korari kuva yatangira, wenda bari hano maza kudusharinga experience yanyu n'iki mwungukira kuba muyirimo. Ikindi ndagihuza nanone wenda ku bijyanye na tekinike mu mabwiriza ahari, ibwiriza rya 10 rivuga ko abaririmba n'ababyina batambaye agapfukamunwa bahana intera ya metero 2 hagati yabo. Ibi byo byarahungabanije wenda ku myiteguro marimo, kuko dusanzwe bamenyereye nk'abantu baririmba mwegeranye ku rubyiniro, hari icyo byahungabanije ku buryo umubare w'abashobora kuririmba ushobora kugabanuka kugira ngo habemo ya ntera, cyangwa se mu bijyanye n'ubuhanga bwanyu mu kuririmba rwa rwunge rw'amajwi hari icyo bihungabanyaho gutanga iriya ntera? Murakoze. Murakoze, nitwa Dukiye Florent, correspondant wa media yitwa Afia Grand Lac na YouTube channel yitwa Gospel News. Nagira ngo mbabaze, ubundi ni byiza ko abantu bamaze kumenyera ko hari gift mutajya mubabwira ariyo iki gitaramo kiba mu bihe bya Noheli, ariko murabizi ujya guha umuntu gift ariko mu gihe nyine yishimye bari mu minsi mikuru, ariko ni mu gihe abantu bamaze amezi runaka mu gihe cya covid bari mu bihe bitari byiza. Nk'uko Radio Kigali igihe cya corona, igihe tumaze muri covid-19, hari icyo mwaba mwarakoze wenda niho tubabone nubwo bitajyanye na concert, ariko mukagira icyo mugitubwiraho. Hari ukuntu mwabanye nabo bakunzi banyu muhamagaye kuri uyu munsi muri kiriya gihe, mu bidusangize icyo wenda mwaba mwarakoze kiri sociale cyagize uko gifasha abantu atari muri concert gusa, wenda no kubana nabo muri biriya bihe. Murakoze. Ngo twafata ikindi kimwe. Murakoze, nitwa Leandre Niyomugabo, ndi umunyamakuru wa Radio 10 na TV10. Ikibazo cyane kiraza gusagaruka cyane kuri Radio Kigali kuva igihe yatangiriye. U Rwanda ni igihugu cyahuye n'amahano ya jenoside, ariko n'ubundi twari turi mu rugendo rw'isanamitima. Radio Kigali, uruhare rw'isanamitima rwa Radio Kigali ni uruhe uyu munsi mubona bwa butumwa butanga koko bugira cyangwa se bumara inyota abo bugenewe,
niba koko hari icyabaye cyangwa se hari uko gusana iyo mitima mudusangize niba umunyarwanda uyu munsi koko ari muri Chorale de Kigali, ese koko wa mutima urabohotse kuri bwa butumwa ahabwa, ariko se nanone umunyarwanda wiyungukira iki kuri Chorale de Kigali n'ubundi runganira bagenzi banjye? Murakoze. Murakoze. Ye nitwa Patrick, ndi umunyamakuru w'Inyarwanda. Ikibazo nibazaga ndumva uburyo muzakoresha ari uburyo buzakenera internet bwa connection. Umuntu ashobora kwibaza nimba hari uburyo buri organize ku buryo hatazazamo ikibazo cya connection, cyane cyane nko ku munsi wa nyuma bikaba byagiye icyo bihungabanyaho ku gitaramo, kuko ibintu by'ikoranabuhanga bikunda gutungurana ahantu henshi hatandukanye. Murakoze. ngira ngo ibibazo ni ibyo, wenda twagenda tubisubiza ni byinshi muri rusange, ariko twafata igihe gito cyo kubisubiza. Murakoze. Reka hari ibireba cyane cyane tekinike, ariko tugende wenda uko mwagiye mubibaza. Hari icyabajwe cya mbere bagira bati ese nk'umuntu ageze ku munota wa nyuma wenda ataraguze tike, hari uburyo yashobora kwibona binyuze muri bwa buryo nyine twabuze izajya zigurishwaho. Birumvikana bizaterwa n'imyanya, niba imyanya izaba yarashize ubwo nyine ntabwo yakunda, ariko iyo kampani igomba gucuruza amatike uhereye uyu munsi uko batwijeje, ubwo byanze bigashobora kuba wenda bafite igihe bagomba gufungira, ariko bigifunguye imyanya igihari ashobora kujya kuri iyo link akajya hakagura nk'abandi bose. Hari icyo nabibaje, ariko se umuntu udafite wenda iyo smartphone cyangwa iki, umuntu ashobora no gufasha mugenzi we, babidusobanuriye twabanje kubaza donc iyo kampani irimo kubikora ku buryo ashobora kumugurira donc message abonye kuri email akayimwohereza, nayo ikaba ariyo tike akayerekana. Icyo twavuze nuko nta mpapuro zaba zigaragara gusa, ariko abifite kuri telefone cyangwa ubundi buryo yabikora. Ni ukuvuga ngo no ku munsi wa nyuma wagura amatike agihari, ariko byose bizaterwa n'iyo kampani n'uburyo izaba yarasetinze uburyo bwo kugurisha. Icya kabiri rero, hari icyo mwabajije bikorwa si imibereho y'abaririmbyi bite nicyo twakora kuri new generation. Ndumva hari nasaba, reka nsabe ushinzwe tekinike cyangwa visi perezida wa komisiyo tekinike nawe yagira icyo abivugaho. Murakoze. Kuri icyo kibazo, ikibazo cyiza cyane. Yavuze ngo turashaje. Chorale de Kigali 80% y'abayigize kuri ubu ngubu n'urubyiruko, baracyari batoya, rero bo baracyafite igihe. Ariko nk'uko musanzwe mwitabira amakonseri yacu, ko ndabizi ko benshi muri mwebwe tuhuriramo kenshi, mujya mubona ko dufite abana. Hari abana bakunda kuririmba, gusa uno mwaka kubera amabwiriza uko abakoze abana kugira ngo umuntu abarinde, ni byiza ko abana bataparticipa, ariko bazaparticipa mu bundi buryo, ariko bataririmba. Ariko abo bana n'abana bacu duhora dutoza umunsi ku munsi, uko mwagiye mubyumva mugenda mwumva uburyo bagenda batera imbere. Haracyari n'indi mishinga ijyanye no ikiri mu kwigwaho, kandi ntekereza ko iri kunozwa neza, ijyanye n'uburyo bwo gukomeza kwigisha tukagura, ntibigume muri abo bana gusa, ntibinagume muri Eglise Catholique gusa, byaguke bifate abantu bose bifuza kumenya umuziki, cyane cyane nyine urubyiruko n'abana bakaba babyigishwa. Uwo mushinga nawo tuzawubatangariza wenda nyuma ya konseri, ariko ni umushinga mwiza kandi ugeze mu isozwa ryawo kugira ngo utangire. Ndumva icyo ngicyo ari uko naho ngaho Chorale de Kigali ihagaze mu kuwutegura. Chorale de Kigali y'ejo nta mpungenge rwose, Chorale de Kigali y'ejo irahari kandi nziza kuruta iy'ubu ngubu. Murakoze cyane. Wenda umuntu amwunganiyeho gato kuri ukurikije ko korali yavutse muri 1956 nk'uko nigeze kubibabwira, tugira uburyo abantu ubona buri gihe ahubwo baza ari urubyiruko
ariko bigakomoka nanone aho bagenda bakomoka bagenda bava mu mashuri yiga umuziki cyane ugasanga baza muri Chorale de Kigali. Nk'ubu ngubu nta muntu wo muri 66 turirimbana uyu munsi, ariko abo muri za 70 barimo. Uyu munsi nabwo harimo abana bava muri universite, bava muri secondaire, bagenda baza. Muzajya mugenda mubona buri mwaka ko harimo urubyiruko, nubwo harimo n'abafite uruhara n'abandi bafite imvi nk'izi zacu. Bahora baza. Umuntu wese uvuye mu ishuri akaza mu kazi usanga aza, n'abakiri mu ishuri baraza. Kuri icyo ngicyo yaravuzeho rero cy'abana, hari abana tujya dukoresha dukura mu mashuri ya primaire gardienne tukagenda tukabigisha, ariko ntiturabasha kugira abacu twita ngo ni nka muri football babyita junior. Nta junior tugiye dufite, ariko tugiye dufite abantu benshi cyane hirya no hino baba bavuga ngo ntinze kugera i Kigali ngo njye kurimba muri Chorale de Kigali. Ubwo rero nta kwiheba dufite ko tuzabura abantu bahora bazamo nk'uko natwe turimo, kandi tutaratangiye muri 66. Icyo rwose ndumva nta mpungenge giteye. Sinzi niba nakomeza ku bindi nagiye numva kugira ngo wenda twihute. Hari wabajije icyo gukora orchestre. Twagiye tuvuga ko dukeneye kuva kuri ya keyboard duhoraho tukajya kuri orchestre. Twarakivuze ubushize ko ari icyifuzo, kiracyari icyifuzo, ariko kiri muri projet yacu, kiri muri plan yacu y'imyaka 5. Twavuga ngo turifuza kuzaba twahageza aho ngaho muri plan y'imyaka 5 ikazashira turi orchestre, tutagerageza na ziriya nanga zonyine dukanaho n'intoki, ariko insima tukaba tuzifite. Ni indoto dufite rero kugira ngo tuzabigereho. Iyo myaka turabona igihe twabivuze ubushize tugitangira iyo plan y'imyaka 5. Unkeka ko hasigaye ine covid izadufashe ikire vuba, tutangire abantu ubukungu busubirane uko bikwiye. Icyo numva hari wari wakibajije numvaga nta kire. Hari byinshi tutasubije, byinshi tutasubije ngenda mbona hari na hari icyo abaririmbyi bakuramo cyangwa icyo korali yungukira mu bijyanye n'ibi bitaramo dutegura. Ikivugaho cyangwa kubivuga subwo tugitangira nta nyungu mbere na mbere umuririmbyi abona atahana mu rugo. Ntazo ka uyunguruye bigera kuri mikoro noneho bisohoka neza ari ijwi ryonyine kitabangamye na gato, ahubwo gifite byinshi bimaze. Harimo byinshi ubwenge corona yagiye yigisha abantu ugasanga baravumbuye. Voilà. Hari wabajije ku bijyanye na gift duha abantu, yuko igitaramo ari gift tuba duhaye abantu. Abaza ati ariko mu gihe cya corona mwarafashije iki abandi bantu? Sinzi ko nabirondora byose muri detail, ariko hari ibyo twagiye dukora umuntu atanamenamo amabanga, ariko hagati yacu nk'abaririmbyi twarafatanyije, byaba mu kwiga kuririmba, byaba n'uburyo bwo kubeshanyaho mu mafaranga. N'abo hanze badukunda bamwe na bamwe twagiye tugira abo dusura, ariko ntabwo twabitangaje mu itangazamakuru, kandi ntabwo twashaka kubikora turi benshi. Iyo utumye umuntu umwe babiri twagendaga tubikora ibikorwa nk'ibyo, ariko ubusanzwe si nayo ntego yacu kujya gufasha abantu, ariko impuhwe zije ugasanga ari kirusha undi uramufasha. Icyo twagiye tugikoraho. Ikindi ni ibijyanye n'amateka ku isanamitima. Uravuga ati Chorale de Kigali imaze imyaka myinshi, ariko umunyarwanda yaba yunguka iki kuri iyo myaka Chorale de Kigali imaze? Ngira ngo hari umuntu yazakibaza abanyarwanda benshi, ariko natwe hari ibyo tubonamo. Uko batubwira, uko badushima turi mu kiliziya turirimba, uko badushima turi mu itaramo turirimba, twumva bavuga ko twabafashije. Uburyo bafashwa ni bwinshi. Haruza kiriya gihe cy'impera z'umwaka, wenda n'ubuhamya twabaha abantu benshi buriya baza kugura amatike bagurira famiye. Natwe ubwacu hari abo tugurira, ariko abenshi araza akagurira famiye ye ati mu mpera z'umwaka kado mbahaye ni Chorale de Kigali. Abenshi bakaza igenda ifasha abantu gusoza umwaka neza, bakishima bafite imitima ikeye.
icyo ngicyo tubona ari akamaro, ariko no muri rusange indirimbo turirimba inyinshi ntabwo zitana cyane ngo zibe zagira abantu zisenya, ahubwo ziba zifite ibyo bita valeur morale muri zo. Turirimba valeur, turirimba ibintu rwose umunyarwanda ashobora kumva na moto yacu, intego yacu dufite. Burya ahantu handitse kuri Radio Kigali hose mubona hari akajambo kanditseho munsi ngo la beauté du son pour la bonté des âmes. Amajwi meza adusohokamo atume roho z'abantu, imitima y'abantu munabushiramo. Ni icyo ngicyo turabigerageza kandi tubona tubifitemo akamaro, atari ukwirarira, ariko wenda wasubiza neza yaba ari utwumva bakaza wenda mwajya muboneraho mukabaza nk'icyo kibazo ku bumva radiyo n'ibinyamakuru byanyu, natwe mukadufasha tukazabona iyo feedback, ariko hari ibyo tubona mbabwiye. Ibindi rero ubwo simbirangije. Arakoze madame basobanuye neza. Hari icyabajwe kijyanye na connection igihe cy'igitaramo, ati ko ari igihe bigorana, wenda ubwo ndaza kugiha arena inagisubirize rimwe n'icyo babajije cy'iki bitaramo barimo gutegura muri December, mwanya twawubaha na connection bagiye bavugaho. Murakoze cyane. Nk'uko Korega Kigali bivuze, ku kijyanye n'ibitaramo duteganya muri mpera z'uyu mwaka, mbere na mbere ni ukubabwira ko ni ubufatanye twafatanyijemo na Visit Rwanda ndetse na RCB. Akaba ubufatanye kugira ngo turebe ko muri uyu mwaka abantu bari maze amezi menshi bari mu mago yabo, turagira ngo nibura abanyarwanda basoza umwaka bishimye banezerewe. So ntabwo twarebye gusa mu ruhande rwa gospel, ahubwo no muri Sakura hari ibitaramo bya Sakura bizahaba, hari turateganya kugira ibiganiro twavuga nka motivation speaking, ibitaramo nk'ibyo ngibyo. So tuzagira biri hagati ya 7. So sinshaka kugira kubona mu ruhande rwo kwamamaza ko abafite ibyo bitaramo bazabyamamaza, ariko dufite ibitaramo byiza bishimishije mu bufatanye bw'izo nzego zose tubabwiye. Hanyuma ikijyanye na connection, murabyumva ko server zacu cyangwa se ubushobozi bwacu ubundi venue yacu yakira abantu 10,000, kandi ticketing system yacu urumva ibigeze kuri urwo rwego. Rero niba twakira abantu bari munsi y'icya kabiri, urumva ntabwo tuzagira ikibazo cya connection na gato. So bizaba bimeze neza igihe icyo ari cyo cyose, amasaha yose, nubwo abantu baba bagura ari 1,000 ku munota umwe, still nta kibazo bizatera. Hari ikibazo babaje kanagira mu nsobanuro neza ku bijyanye n'uburyo abantu bagura amatike. Uburyo abantu bagura amatike, iyo ugiye kuri platform cyangwa kuri link tuzasangiza kuri Dekeneye ikagenda ibageza ku bakunzi bayo, uhita ubona imyanya ihari. Ugura umwanya umuntu azagura niba azicaramo. Mbese uravuga niba ari intebe yanditseho 5, ni iyo ngiyo uri bufate ugatoranya. Rero ni imyanya nishira uzajya kuri platform ubone ko nta myanya isigaye. So ni uko bizaba bimeze. Kubabarije ku kibazo wenda bijyanye no kuba dukoresha gusa smartphones n'iki, iyo ni imbogamizi birumvikana, ariko mu matike yacu y'ubutaha n'ibitaramo by'ubutaha tuzashyiraho na USSD code ku buryo umuntu yakoresha na telefone itari smartphone kuba yagura itike. So murakoze. Hanyuma n'ikindi nuko bakomeje kubivuga, haramutse habaye ikibazo cy'uko umuntu udafite smartphone, hari abantu Korega izagenda ishyiraho bakajya bafasha abandi kugura amatike mu buryo bworoshye. Murakoze. kugira ngo hari ikibazo kitasubijwe, uruhare rwa Radio Kigali mu isanamitima ntabwo mwagisubije hariya. Hanyuma kinagendere kuri iki ngiki, ni ikoranabuhanga. Ubwo nanjye ni ikibazo cyanjye, ni ikoranabuhanga yego rigiye gukora. Ese mwaba mwaratekereje uburyo itangazamakuru rizabasha
kugera mu gitaramo, kwinjira uburyo bwose bushoboka. Itangazamakuru ryo ndetse nabo bazajya muri iyo bazakoresha application cyangwa hari ubundi buryo mwateguye? Murakoze. murakoze ku isanamitima sinakivuzeho, mwakibajije rimwe kuvuga ngo umunyarwanda yungukamo iki, ariko isanamitima ryo si umuntu yarivugaho iki. kuko wakibajije yabazaga amateka y'u Rwanda, kandi korali de Kigali yavutse muri 1966. ibiba ku Rwanda byose biba kuri korali de Kigali, ibiba ku banyarwanda byose biyibaho nayo, ariko igakomeza ikiyubaka nk'uko u Rwanda rwiyubaka. Isanamitima ibigiramo, korali de Kigali ibigiramo uruhare kuko yo ifite amahirwe nyine yo kugira iyo nganzo yo guhimba indirimbo. Ariko niba mubyibuka, hari album dufite ahubwo nayo iriho indirimbo zo kwibuka twahimbye muri ngira ngo ni nka 2010 twagiye duhimba indirimbo zo kwibuka kuri jenoside yakorewe Abatutsi. Ariko n'indirimbo zacu muri rusange zibamo ihumure muri rusange zibamo ikintu hari indirimbo ziba zifite zihoza abafite agahinda, hari indirimbo z'ibyishimo, hari indirimbo z'icyizere. Indirimbo zose duhimba usanga zifite uko ziganisha ku bana kw'abantu, ku gukomera. Sinzi uko nabisobanura kurushaho, ariko iyo mbabwiye ngo ni korali yo muri 1966 kugeza uyu munsi, nkababwira nti ibyabaye ku Rwanda byose biyibaho, nkababwira nti mu ndirimbo hamo valeur morale abantu bahimba, ndumva byumvikanye. Cyeka wenda hari ikibazo specifique kuri byo, noneho umuntu akagisubiza. Murakoze. Bari banabajije ikibazo kijyanye n'itangazamakuru ku munsi w'igitaramo. Murabizi ko twemera ko itangazamakuru rikomeye cyane mu gufasha abantu kumenyekanisha ibyo bakora. Ntabwo rero mwadufashije ngo tubatere umugongo tugiye gukora igitaramo. Ngira ngo twagiye dukorana mu bihe byashize, barabizi. Itangazamakuru turaritumira, ubwo tuzavugana na Kigali Arena turebe uburyo twabyorganiza, tube dufite liste yabo ku buryo ko ntabwo twabagura mu buryo bw'itike, kandi tuzi ko n'ubundi mamuje gushaka inkuru y'ibyahabereye n'uburyo no kubitangaza. Ndatekereza rero ko tuzabiganiraho kandi muzabimenyeshwa mbere y'igitaramo uko bishoboka ko twakorana mu rwego kugira ngo namwe muzabe muri mu gitaramo. Murakoze. Barakoze cyane. Reka kugira ngo n'igihe twateguye bihwane, turafata ibibazo 3 gusa hanyuma dusoze. Hari uyu, hari n'uyu, undi ntabwo bibaye 2. Nagira ngo nongere nsobanuze ikintu gikomeye cyane ku bakunzi b'iki gitaramo bashaka kuzakitabira, ikintu kijyanye no kuza bipimishije covid. Icyo kintu giteguye gute, muzacikinga mute? Twagira ngo mukore iyo clarification kuko abantu benshi barabikeneye. Umuntu ashobora kugura itike ariko ugasanga nipimishije kubera ko ntabwo mu by'ukuri mwahitubwiye mu buryo bufatika ku buryo twatanga amakuru afatika. Hanyuma ikindi twifuzaga yuko iyo link iramutse ibonetse mwayidusharinga, buri muntu yanditse inkuru nk'abantu bandika online agashyiraho na link, umuntu agasoma agahita yenda kandi akagura nuza. Ariko ubu ngubu ndatekereza ko yenda byaye imbogamizi ku nkuru zigiye gusohoka none aha ngaha link itaraboneka. Sinzi ukuntu cyangwa icyo nacyo mwagitekerezaho ku buryo link yaboneka kare, hasi umuntu agashyiraho ushaka kugura itike y'igitaramo wanyura hano. Numva byaba ari mu mikoranire dufitanye namwe yakoreza abantu kugura amatike. Sinzi ubwo nabyo barabitekerezaho. Murakoze. Murakoze. Ikibazo nshaka kubaza, mu dushya mujya mukora mu makonseri mukora, harimo no kuririmba nyine indirimbo zitandukanye, harimo iz'amakipe. Nagira mbaze, ese ku bafite imyemerere ya Kiliziya Gatolika ntabwo mujya mubona ama feedback cyangwa se abantu bababwira ko musa naho mwatandukiriye? Hari uburyo abantu yenda batabyumva neza bamwe na bamwe.
ikindi mwavuze yuko mushaka guteza imbere ku rwego mpuzamahanga umuziki wanditse. Ese mwamuteganya kuba mwagira nk'amashami mu bindi bihugu, cyane cyane ko mufite abaririmbyi baririmbye muri Chorale de Kigali bari mu bihugu bitandukanye, mufite aba diaspora bakunda Chorale de Kigali cyangwa se abanyamahanga, mwamuteganya ibyo ngibyo cyangwa se kuba mwagira nk'andi mashami mu ntara atari muri Kigali gusa? Murakoze. ngira ngo ni ibyo bibazo bibiri, hanyuma tugasoza na press conference kugira ngo n'igihe nacyo tukigane. Murakoze, umwanya mwiza wo kubisubiza. Murakoze. Reka icyo kwipimisha igihe organiza ibindi bitaramo kimwe na link bifuza ko yahita isohoka, warabitubwiraho. Ikindi kirasubizwa na Bwana Hodari. Murakoze. Ku kijyanye no kwipimisha, mu by'ukuri urugendo turugendanyemo cyane na RBC already, na mbere y'uko banasubiza n'icyo ngicyo babanje gusura aho ibitaramo bizabera, bemeza proposal zacu twatanze ibijyanye n'imyicarire n'intera n'uburyo tuzasukura venue. Hanyuma kijyanye no kwipimisha, kugeza ubu nonaha turateganya ko kwipimisha bizabera hano kuri venue, ariko turacyarimo kubiganira na RBC kugira ngo hatazabaho abantu wenda kujya ahandi bakaza kuza hano. Ubundi kwipimisha bira hano kuri stade. Ikindi twababwira ni uko n'ubundi uburyo abantu bazipimisha ntabwo ari bwa buryo wipimisha ngo utegereze iminsi ingahe, nicyo bita rapid test, ngira ngo murayizi, ni rwa uburyo wipima ukabona igisubizo mu minota 15 umaze kwipimisha. So nibwo buryo buzakoreshwa ku bijyanye n'ahantu bazipimishiriza. Turimo gusaba ko byabera hano kuri venue, ariko igisubizo turaza kukibona vuba. So aho ngaho ntitwakwemeza neza nonaha. Hanyuma ku kijyanye n'uburyo link igomba kuboneka, turimo kubikora. Ndibwira ko bitarenze uyu munsi igomba kuba yamaze kuba available, noneho tukayisharinga Chorale de Kigali nayo ikayihereza abakunzi ndetse n'abanyamakuru kuba ikaba yakoreshwa. Murakoze. Cost yo kwipimisha, cost yo kwipimisha ngira ngo babivuzeho, ni 10,000 n'amafaranga make yarengaho 600. Niyo cost ubu ngubu. Turimo no kugerageza no kuvugana n'abishize ku buryo iki giciro cyagabanuka wenda baduteye inkunga, ariko ntabwo biremezwa, turacyagerageza. Murakoze. Icyanyuma ni cyuriya kuba dushobora se murateganya kuba mwagaba amashami cyangwa hamwe n'icy'abakatolika iyo bumvise turirimbye nk'imipira cyangwa turirimbye izindi ndirimbo, niba batanungunika ngo badutere amabuye, barabyishimira. Buriya Chorale de Kigali mu ntego zayo no mu byi ikora, yego ikora byinshi cyane muri Kiliziya Gatolika, ariko ni na ONG. Kera bavugaga imiryango itegamiye kuri leta cyangwa idaharanira inyungu. Turi enregistré muri RGB nk'umuryango utegamiye kuri leta ugamije guteza imbere umuziki ku rwego mpuzamahanga mu Rwanda. Nuba indirimbo iyo n'umuntu utari no muri Katolika ahubwo yaza tukaririmbana. No kuvuga ntago mu Katolika yahaguruka akavuga ngo korali yacu yatandukiriye, muri urwo rwego nka ONG ntago turaba abakatolika ngo badufuhire, niba ariko nabyita, niba mbivuze neza. Babyakira neza cyane ibyo dukora, kandi rwose baratwubaha, aba n'abayobozi ba Kiliziya, aba n'abakatolika bose baratwubaha bakadukunda, kuko nibyo mu Kiliziya tubikora neza uko twumva twabiteguye tubyifuza. Kuri iki rero cy'amashami biragoye gukora amashami, ariko wenda tuzakomeza tubitekereze nibiba ngombwa gukora amashami hanze muri diaspora cyangwa hanze mu ntara.
biragoye ko twayakora tugakomeza dushoboye gukora ko abaririmbyi bose benshi turirimba muri Chorale de Kigali buri wese afite imirimo yindi isanzwe imutunga. Usanga rero ushobora gufata uwigisha abaririmba nimugoroba nko kuwa gatatu akaza kujya kwigisha wenda muri Huye byaba ari intambara ikomeye. Duhitamo gukomeza dufite icyicaro cyacu hano muri Kigali, ariko ko abantu bahora babivuga tuzakomeza tubireba, burya amateka agenda yevuriwa, tuzakomeza tubireba uko abantu tubona ko abantu babishatse cyangwa tunabishoboye, tuzakomeza biri open. Murakoze. Nacyo kiri mu byifuzo, ubwo nacyo kiracyari mu byifuzo. Nakamushaka nuganiraho gatoya. Cyane cyane kuri kino kibazo yabajije avuga ati se iyo babonye bari muri kuririmba ibintu bijyanye na siporo bivuye mu iyobokamana, ese bigenda bite? Rwose ntabwo babatera amabuye nk'uko Vice President yabivugaga. Mu by'ukuri hejuru y'uko yavuze ko intego yacu nyamukuru iturangaje imbere ari uguteza imbere umuziki, guteza imbere umuziki wanditse. Bityo rero nizo ndirimbo ziri mu muziki wanditse, ariko noneho hari ikindi kintu gikomeye tuzanakomeza guhagarara, kuza guteza imbere positive values. Nta kintu rero, nta kintu kiri positive kurusha umubiri mwiza umuciye muri siporo. Ntacyo mensa sana incorpore sana. Iyo rero ni uroho nziza, umubiri mwiza. Ahubwo mujye mutubwira indirimbo za siporo tuziririmbe neza rwose, duteze imbere abanyarwanda bakunda siporo, bidagadure, babere nkangira. Urabona nawe ndi umusportif kandi ntabwo bimbuza kuririmba muri Chorale de Kigali neza, sibyo? So rero usibye na siporo n'izindi positive values zose positive zitaza gusenya abanyarwanda, tuba turi ready kubicisha mu ndirimbo. Ko ngarutse no kuri cya kindi yavugaga kisa na mitima, indirimbo ziraguma aho ngaho. Niyo wumva ushaka gutera morale yo kujya gukora siporo, teka nje kumva ka Champions League wigeze kuririmba, cyangwa se niba ushaka kubaka umutima, indirimbo niho twagize amahirwe za YouTube zirahari. Dukomeza buri gihe twimpactinga abaturage badukunda b'u Rwanda mu byo turirimba, kuko indirimbo zirahaguma, zirahahora, bityo rero zigakomeza kudufasha. Murakoze rero. Arakoze cyane. Twabigango ngira ngo ni n'umusportif by the way, mu karate ukomeye cyane, ni sensei. Epandungutse arifuje kugira icyo arenzaho, ariko sinzi niba ari icyo asobanuza. Abo wanyuma muranyemerera, abo wanyuma. Ikintu ushaka gusobanuza hano kijyanye n'ibyo bari bamaze gukomozaho bijyanye no kugura amatike ndetse no kwipimisha. Yaravuze ko link ushaka gukora ibishoboka byose ikaba yasohoka vuba, niko mwari muvuze. Ariko ndashaka kugira ngo wenda birushaho gusobanuka abantu babyumve, mutubwire, kuko mu mabwiriza bivuga ko ugura itike ari uwipimishije COVID-19, kandi hari iminsi mu masaha angahe. Iyo link nisohoka mbere, uwo muntu azabasha kugura itike kandi ataripimisha. Niba yabayipimishe ashobora kwipimisha kandi biri nyuma y'amasaha y'igitaramo. No kugira abantu basobanukirwe, niba ashobora kugura tike nyuma igihe cy'igitaramo akaza akipimisha akerekana iyo message, cyangwa niba kugura itike nk'uko mu mabwiriza bivuga ngo ugura itike ni uwipimishije COVID. Murakoze. Murakoze cyane. Murakoze, ni ikibazo cyiza wajije. Mu by'ukuri turimo kukireba iyo ngingo, mu by'ukuri ivuga ko umuntu agomba kuza kugura itike ariko yamaze kugaragaza ko yamaze kwipimisha. Twe ku ruhande rwacu twari twateganyije ko niyo umuntu yasanga tuvuge ari positive kuri COVID, tugusubiza amafaranga y'itike. Ariko kuri iki kintu warubajije, mu by'ukuri natwe twagize n'imbogamizi. Ejo nibwo turimo approachinga ababishinzwe n'abashyiraho amabwiriza kugira ngo dusobanurire neza, kuko niba nguze itike tuvuge iminsi 5 mbere y'uko igitaramo kiba, kandi test iri valid ku masaha 72, urumva harimo ukuntu bidasobanutse neza. So niyo turimo kwibaza, ariko baraza kudusubiza aho ngaho. Ntabwo ndi butange wenda igisubizo cyuzuye, kuko twarabajije, tugejeje ko badusubiza kuri namwe murabyumva. Niba nipimishije iminsi 5 mbere kandi igitaramo kizaba nyine nyuma y'iminsi 5, urumva ya masaha 72 araza kuba
haza kubamo akantu kameze nka contradictions ariko biraza gusobanuka dutange igisubizo gikwiye. Murakoze. Ndabashimiye rero, ndabashimiye ko mwabashe kwitabira iki kiganiro n'itangazamakuru, hanyuma nanashime cyane ko haje ikiganiro ndetse n'abahagarariye Arena muri kano kanya. Mwakoze cyane, mukomeze mugire ibihe byiza kandi mugire na weekend nziza. Murakoze cyane.